makuru azinusavugwa cyane sugira yagize icyavuga ku muhanzi Noela Izere wamusabye kumuterida naho umugenzi w'urugwiro RV atumwana n'umugisha ubwo ikipe y'igihugu amavubi igizwe n'abakina imbere mu gihugu yatsindiraga itike yo kujya muri kimwe cya kane kirangiza muri cyane 2022 abanyarwanda basazwe n'amarangamutima bikimura umuntu wariza kamikazi w'umuhanzi nawe witwa Noela Izere anyarukira kuri Twitter abwira sugira ati basuzantera inda kuri ubu sugira yagize icyavuga kuri ubu busabe Sugira Ernest Rutahizamu w'amavubi watsinze igitego cya gatatu cyahesheje ikipe y'igihugu amavubi itike kimwe cya kane cya cyane 2022 yabajijwe icyavuga ku mukobwa wamusabye ko yamuterida mu kwishimira itsinzi yahesheje u Rwanda maze atangaza ko icyo kibazo adashobora kugisubiza maze ubwo ikiganiro cyari gikomeje kapiteni wa Rio Sport Rugwiro Herve yumvikanye arimo kubwira Sugira ati umwana ni umugisha Ubutumwa Noela yanyujije kuri Twitter saba Sugira kuzamutera inda n'ubwo bwakomeje kugarukaho na Sugira Ernest ndetse Sugira Ernest yakomeje kugaragaza gushidikanya kwishi aho ya Nero yavuga ko ibintu byo kumbuga nkoranyambaga bigoye kubiha agaciro bitewe n'uko hari ababyiyitirira ndetse izo mbuga bakiyitirira izo mbuga bakandika ibyo bashaka umuvugizi wa Rio Sport Nkurunziza Jean Paul baganira kuri channel yawe ya YouTube ya Rio Sport yongeye kumubaza ati uramumwine se umwana yagusabye Sugira asubiza agira ati oya nta kintu ntangaje musemo kwifata biriya ni ibyo kumbuga nkoranyambaga ntabwo wabiha agaciro cyane ugira ikintu bivuga ushobora gusanga arundi wamwiyitiriye akiyitirira izina rye Sugira yabwiwe ko uyu mukobwa Noela abyiyemerera ko nta muntu wamwiyitiriye ku mbuga nkoranyambaga nuko Sugira ati ubwo butumwa ntabwo nabubonye ubwo hari abandi bantu babwanditse cyangwa se ashobora kuba yarabyanditse ku mpamvu runaka ntabwo muza amaso ku maso ndakeka nawe atarambona simbizi yavugaga ko atabizi niba bazabonana Izere Noela aherutse gutangariza itangazamakuru ko kwemerera umwana Sugira Ernest yabitewe n'amarangamutima kuko yari ikiniraga icyakora ukurikije gushidikanya Sugira Ernest afite wakwemeza ko bombi bahuye hari ikintu kizima byatanga yaba kumenyana na cyane cyane ko bataziranye amazi ku maso ndetse no kuba bagira ibindi binyuranye bahuriramo aho Sugira ashobora no kuba umukunzi w'umuziki wa Noela Izere nkuko nawe yamufana bikomeye muri ruhago turabashimiye ababanye natwe andi makuru naho gutaha cyao cyao